yahatambiye ibitambo byoswa n'ubugimbu bw'ibitambo byishimwe yuko bari amahoro kuko icyotero cy'umuringa Salomo yaremye kitabashije gukwirwaho ibitambo byoswa n'amaturo y'amafu y'impeke n'urugimbu. Nuko icyo gihe Salomo agira ibirori by'iminsi irindwi hamwe n'Abayisiraheli bose bari iteraniro rinini cyane baturutse mu gihugu cyose uhereye aharasukirwa i Hamati ukagera mu kagezi ka Egiputa. Ku munsi wa munani bagira guterana kwera kuko bari bamaze iminsi irindwi beza icyotero bari mu birori by'iyo minsi uko ari irindwi. Maze ku munsi wa 23 wo mu kwezi kwa karindwi Salomo asezerera abantu ngo batahe bajya iwabo banezerewe kandi bishimiye mu mitima ibyo Uwiteka yari yeretse Dawidi na Salomo n'ubwoko bwe bw'Abayisiraheli. Uko niko Salomo yujuje inzu y'Uwiteka n'inzu y'ubwami n'ibyo Salomo yari yarabwiye yaribwiye mu mutima we ko azakora mu nzu y'Uwiteka no mu nzu ye bwite arabisohoza neza. Twakira ijambo ry'Imana. Ni ijambo ry'Imana Imana iduhaye kuri uyu munsi ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa karindwi. Niba mwakurikiye neza itariki mwayumvise muri iri jambo ry'Imana, ko aribwo umwami Salomo yasezereye abantu ngo nibatahe bari bamaze ibigiye mu birori. Ngo ku munsi wa 23 y'ukwezi kwa karindwi asezerera abantu ngo batahe ngo bagenda banezerewe. Rero iri ni ijambo ry'Imana, urumva ko rihuje n'uyu munsi w'ukwezi kwa karindwi. Ni ibintu byiza kandi iminsi yose ni Uwiteka, kandi iminsi yose Uwiteka ikora ibintu byiza. Rero nkuko mubizi, Salomo n'umuhungu wa Dawidi niwe musimbuye ku ngoma, hanyuma yubakira Uwiteka inzu. Ni igikorwa kitari cyoroshye kubaka inzu y'Uwiteka nyuma y'igihe kinini cyane ubuturo bw'Uwiteka buba mu ihema. Dawidi nawe agize igitekerezo cyiza aravuga ati, ndagomba kubakira Uwiteka ubuturo kubera ko twebwe nk'abantu abami ibikomangoma turi mu mazu meza, ariko Uwiteka ahora mu ihema. Ati ni byiza ko kubakira Uwiteka ubuturo. Imana ishima igitekerezo cya Dawidi, ariko iravuga ngo ntabwo ari wowe uzanyubakira inzu, ahubwo uzubakwa n'umuhungu wawe. Uyu ni Salomo rero umuhungu we yagiye ku ngoma akunzwe cyane kuko yari afite igikundiro kandi yakoze ikintu cyiza cyo gusaba Imana ubwenge. Imana irakimukundira cyane, imuha ubwenge, imuha n'ibindi byose. Rero yubatse inzu y'Uwiteka neza ku bipimo by'Uwiteka nk'uko yabitegetse, nk'uko yabishatse, arayuzuza. Yari ashyigikiwe uretse n'abo yayoboraga bari bamushyigikiye kandi bamukunze. Yari ashyigikiwe n'amahanga yandi, nayo yaramukunze, nayo yamuteye inkunga kugira ngo inzu y'Imana yubakwe. Byari ibintu byiza bishimishije. Ayubaka neza, ayishyira mu byangombwa byose, arayirimbisha, arangije akoresha umunsi mukuru. W'igihugu cyose byumvikane ko n'abandi bari baramuteye inkunga abanyamahanga bose yari yatumiye, akora umunsi mukuru w'iminsi irindwi, bararya baranywa baranezerwa bahimbaza Imana barishima. Cyari ikintu cyiza, bahuje umutima. Bene Data, guhuza umutima ni ikintu gikomeye cyane. Guhuza umutima ni ikintu Imana ikunda. Kuvuga rumwe ni ikintu Imana ikunda, ni ikintu Imana ishyigikira. Guhuza imbaraga ni ikintu Imana ikunda, kuko iyo muhuje imbaraga mugera ku bintu bifatika kandi bikomeye. Aha rero Salomo n'ubwoko yari ayoboye bahuje imbaraga, bahuza ibitekerezo, bahuza umutima, bagera ku kintu gikomeye cyo kubakira Imana inzu. Irishima nayo inzu imaze kuzura, bateguye umunsi mukuru, icyubahiro cy'Uwiteka kiramanuka cyuzura urusengero. Imana irabiyereka ko ihari, Imana irabiyereka ko yanyuzwe,
yerekana mani shimwe imana iyo yanyuzwe ijya yerekana imana iyo yanyuzwe igikora ibikomeye imana iyo yanyuzwe igisura ubwoko bwayo imana iyo yanyuzwe itanga umugisha imana iyo yanyuzwe itanga umunezero imana iyo yanyuzwe itanga amahoro nibyo byabaye rero nibyo byabaye hangaha bateranye bose imana iravuga ati ukuntu mwahuje umutima ukuntu mwahuje imbaraga ukuntu mwahuje ibitekerezo ukuntu mwatanze ibyanyu ibyo mwakoze byose mu inzu yubakwe narabibonye kandi naranyuzwe imana irabiyereka icyubahiro cyayo kiramanuka cyuzura urusengero muri ruba mu ijuru mwotsi wuzura urusengero barabibona batangiye ngo babure uko binjira kubera ko Uwiteka yari yahuzuye byari ibintu byiza byari umunezero byari umugisha ku Bayisiraheli kubera ko Imana yarabanutse irabiyereka irabiyereka umwami nawe arabibona ko Imana ibiyeretse nyuma y'isengesho rikomeye cyane yari amaze gusenga ayishimira ko yabafashije muri urwo rugendo rutoroshye rwo kubaka Imana iranyurwa angaha ijambo rimwe rikomeye ni itwereka ko Imana inyurwa inyurwa n'imirimo myiza dukora inyurwa no guhuza umutima kwacu inyurwa no gushyira imbaraga hamwe kwacu ibyo ngibyo bituma Imana inyurwa Imana yaranyuzwe rero kuri uyu munsi umwami Salomo nawe arishima abaga bapfize atagira umubare reba nawe kumara ibyo gihe cyose bari kurya ari benshi banezerewe Imana yarabanejeje rero Imana ijinezeza abantu bayo Imana ijinezeza ubwoko bwayo ariko bikavana n'uko nabo bayinejeje bakoze ibintu biyikora ku mutima burya bazibanga abasenga bazi Imana bikura bazibanga hari ikintu ukora buryo kigakora ku mutima w'Imana Imana ikirahira Imana ikirahira ikagukunda Imana ikirahira ikagendana nawe muri byose Imana ikirahira ikagushyigikira Imana ikirahira ku buzima bwawe ukagira ikivuga aho twamenye hari ikintu ukora Imana ikanyurwa ikirahira aha rero aba Imana yaranyuzwe bwo kubaka inzu yayo byari bivunanye byatwaye igihe kinini ntabwo barambiwe ntabwo barambiwe ngo babivemo ya barakomeje barubaka barakomeje baritanga baratanga amaturo baratanga ibyabo baratanga abakora bagakora ubutitsa utaruka hari ingeri nyinshi hari abantu benshi Imana yahaye ubwenge bari bazi gukora design nziza kuko Imana yishakaga abantu bose batanga imbaraga zabo batanga ubwenge bwabo batanga ibitekerezo byabo batanga amafaranga yabo batanga ibikoresho abantu baritanga cyari igikorwa kinejeje ni igikorwa bakoze babishaka nta gahato nta kwiganyira babikora babikunze icyaduha umutima wo gukunda umurimo w'Imana wo kuwukora tubikunze kubera ko Imana iranyurwa aha rero Imana yaranyuzwe bigenda neza abatambyi barishima ngo barubarara baramya Imana babona ibitangaza baramya Imana barayihimbaza bafata ibicurangisho baracuranga ibyo Dawidi yari yariteguye ibyo Dawidi yajya agakoresha ahimbaza Imana ibyo inanga z'amoko yose ibivuza amajwi arenga bahimbaza Imana ku buryo bukomeye kubera ko Dawidi yabaye umukozi w'Imana w'indashyikirwa Dawidi yabaye umwami w'indashyikirwa Dawidi yakoze iby'ubutwari Dawidi yariteguye yitegura inzu y'Imana nubwo atari we yubatse ariko yari yarabiteguye umuhungu yashyize mu bikorwa gusa ariko Dawidi yari yarabiteguye Imana ishimwe yari yarabiteguye bijya biba byiza gutegurira ahazaza ababyeyi bagategurira abana babo ejo hazaza heza bakabasigira umurage mwiza Imana ishimwe
Dawidi yasigiye umurage mwiza umuhungu we Salomo, asigira ubwoko bw'Imana umurage mwiza, aba umwami mwiza. Mana ishimwe, ategura ibikoresho byose. Salomo ntacyamuvugiye cyane, gusa nyine nawe yarakoze ku buryo bufatika, ariko se yarabuteguriye. Mana twigishe. Ibirori rero bigenda neza, bigenda neza. Umwami Salomo yeza ku murongo wa karindwi, kandi Salomo yeza no hagati mu rugo rw'imbere y'inzu y'Uwiteka, kuko yatamiye ibitambo byoswa n'ubugimbu rw'ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro, kuko icyotero cy'umuringa Salomo yaremye kitabashije gukwirwaho ibitambo byoswa n'amaturo y'amafu y'impeke n'urugimbu. Urumva aho hari hateganyije kohereza ibitambo habaye hatoya, kuko byabaye byinshi muri icyo gihe. Nawe reba ibitambo byatambwe, amafu yazanywe, ibyo kunywa byazanywe, niko ngo abantu baritanze, umwami yaritanze, wese atizigamye, bashyize hamwe cyane, byari umugisha ukomeye, byari umunezero. Ngo ku munsi wa munani bagira guterana kwera, kuko bari bamaze iminsi irindwi beza icyotero bari mu birori by'iyo minsi uko ari irindwi. Iminsi irindwi yose bari mu munsi mukuru, bari mu birori, bari mu munezero, barya banywa, baririmba, bahimbaza Imana. Ku munsi wa munani bagira iteraniro ryera ryo gushima Imana ko byageze neza, byo gusenga, nanone kugira gutanga ibindi bitambo, kugira gutura Imana, kugira kunezerwa no kwezwa. Mana ishimwe. Ngo maze ku munsi wa 23 wo mu kwezi kwa karindwi, Salomo asezerera abantu ngo batahe. 23 z'ukwa karindwi, Salomo asezerera abantu ngo batahe, ngo bajye iwabo banezerewe kandi bishimiye mu mitima yabo ibyo Uwiteka yari yeretse Dawidi na Salomo n'ubwoko bwe bwa Isiraheli. Mana ishimwe. Ibyo Imana yavuganye na Dawidi yari bisohoje, ibyo yavuganye na Salomo byari bigaragaye, ibyo yabwiye ubwoko bwayo bari babonye ibitangaza byayo kuko yari inabiyeretse, bivuga ngo ibyo Imana ivuga byose irabisohoza. Ibyo Imana ivuga irabisohoza. Nta jambo Imana yavuze ngo rihere, nta sezerano Imana itanga ngo rihere, naho byatinda irabisohoza. Imana ishimwe. Uko niko Salomo yujuje inzu y'Uwiteka n'inzu y'ubwami, n'ibyo Salomo yaribwiye mu mutima we ko azakora mu nzu y'Uwiteka no mu nzu ye bwite, arabisohoza neza. Imana ishimwe. Urumva ko Salomo muri we yagiraga igenamigambi, niho navuga, yagiraga gahunda y'ibyo azakora. Ni byiza kujya kugira gahunda y'ibyo uzakora, ukabisengera, ukabyereka Imana, Imana nayo ikabigushoboza. Rero urumva ko yaragambiriye, agambirira neza, agambirira ibyo azakora, agambirira uburyo azubaka inzu y'Uwiteka, agambirira uburyo azubaka inzu y'ubwami, agambirira uburyo azayobora ubwoko bw'Imana, agambirira n'ibyiriya minsi mikuru n'uburyo azagaburira abantu, byose arabigambirira. Arabigambirira, abishyira muri gahunda, arabisengera, abyereka Imana. Ni byiza ko tujya tugambirira ibyo tuzakora, kandi byiza ugatega, ukagira ibyo uteganya. Ukagira ibyo uteganya uzakora, kandi byiza, kandi bihesha Imana icyubahiro, warangiza ukabisengera, Imana nayo ikabiha umugisha. Kubera ko turapanga, turagambira, ariko Imana niyo ibisohoza. Imana ishimwe. Salomo rero nawe yaragambiriye rwose, agambirira neza cyane, uburyo azayobora ubwoko bw'Imana, uburyo azabufata neza, uburyo azaca imanza zitabera, uburyo azajya abafasha, uburyo azashyira ibintu ku murongo, abikora neza. Ariko icyari ku isonga cyari kubaka inzu y'Imana rwose, akayubaka neza mu gihe cyagenwe, yarangiza bakayitaha mu minsi mikuru ihambaye. Ibyo byose yari afite muri gahunda ye, yari afite muri gahunda ye, akajya yicara abisengera
none Imana irabishoboje. Biba byiza rero iyo duteguye gukora ibintu byiza, tukabipanga rwose byiza, bihesha Imana icyubahiro, tukabipanga neza, tukabisengera, tukabisengera, icyo gihe Imana iri mu muhati dufite, ikareba gusenga kwacu, ikareba kugambirira neza kwacu, Imana nayo ikabisohoza. Imana ishimwe. Iri jambo ni iritubwira ngo tujye dupanga gukora ibyiza. Imana ikwishura imirimo myiza twayemeye ngo tuyigenderemo, tujye tubipanga neza. Ujye uhora ugambirira gukora ibyiza, ugambirira neza. Ibyo Imana irabikunda cyane. Tujye tugambirira ibyiza, tugambirire gukora neza, tugambirire guhuza imbaraga, tugambirire guhuza imitima, tugambirire gushyira hamwe, tugambirire gukora ibintu rwose by'iterambere kandi dufatanyije, dufite umutima uhuye. Icyo gihe rwose Imana nayo ihitiza ako kanya. Iyo abantu bahuje umutima, Imana ihitiza ikabashyigikira. Twijye guhuza imitima bene Data, twijye kugambirira neza, duhuje imitima, dukore ibyiza, dukore iby'ubutwari, dushyire hamwe, duterane inkunga, tuzagera ku bifatika. Bene Data, Imana ibahe umugisha. Iri ni ijambo ry'Imana. Bakoze neza, nubwo Imana bwakoze neza, uyobowe n'umwami wabo Salomo, umuhungu wa Dawidi, bakora iby'ubutwari, bashyize umutima hamwe, buzuzu y'Imana mu buryo bushimishije. Imana irabiyereka, iruruka icyubahiro cyayo barakibona. Imana ishimwe. Ugambiriye neza, ugakora neza, ugahuza na bene Data, mugakora iby'ubutwari, mugakora ibyo gushyira hamwe. Imana iruruka ikabiyereka. Imana ibahumisha. Reka dusenge. Mana, turagushima kubw'ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo ritwigishije ko tugomba kugambirira neza, tugakora neza, tugahuza umutima, tugakora iby'ubutwari. Uburyo ngiye mwami nawe uraseruka, uraseruka ukigaragaza. Warakoze kubwa Salomo n'ubwoko bwawe mwami, bamaze kuzuza yawe warigaragaje, icyubahiro cyawe cyuzuye inzu barakibona. Mana, ndinginze ngo muri iki gihe abakozi bawe, abana bawe Mana, ubaha guhuza umutima no gukora iby'ubutwari kugira ngo icyubahiro cyawe kigaragare muri bo. Urakoze rero, iri jambo ryawe mwami uriherekeze, rizafasha imitima ya benshi, ari abari kuryumva nonaha, ari n'abazaryumva nyuma, abo bose bazafashwe naryo, kandi imitima yacu mwami ujye uyakugambirira neza no gukora iby'ubutwari. Urakoze rero, reka icyubahiro kibi cyawe ibihe bidashira, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yesu niwe nshuti yawe.